Yes, reka nanone nkwereke andi mahirwe y'ishoramari hano nk'uko bisanzwe. Rero Nemire, iyi ni Key Property Rwanda. So uyu munsi rero, nk'uko nakomeje kubabwira cyangwa se kuri tour nakoze, ndi ku Muyumbu, ahantu heza cyane. Muyumbu, ahantu heza, ahantu bita ku Gasima ka Muyumbu. Ni ukuvuga ngo uvuye i Kabuga ni moto rwose ya 700, 1000, bakakugeza ahantu undi ukagura iki kibanza ngiye kubereka. Ni investment nziza wakora ukabika amafaranga, cyangwa se ku muntu ushaka kurangura naze mwereka ahantu agura. Ngwino nkwereke, reba karitsiye, reba neighborhood turimo hano, reba no mazu ari hano, urabona ko ni ahantu heza cyane hatuwe. Mfite ikibanza rero ndi kugurisha kiri mu buso, ntago ndi kwibuka neza, ariko ndumva ni 750, kuko hano ikibanza kimwe kirengeje ubuso kimwe 350. Numva ko ibibanza bibiri mfite hano muri kubona hano ruguru yanjye, kandi ikibanza cyiza. Ndabereka hano etaje bari kubaka, ni ahantu heza cyane. Burya ruguru y'umuhanda iba ari deal. So ubuso bugera muri 750 niba nibuka neza, kuko ikibanza kimwe kirengeje 350. Uraza byose, ibibanza turi kubitangira ni bibiri, icyangombwa ni kimwe. Amafaranga miliyoni 25 niyo ya nyuma, utambwira ngo gukatuza. Bivuze ngo iki kibanza kimwe ubwo ni 12,500, ubwo ibibanza bibiri ukabifatira miliyoni 25. Ahantu heza ku muhanda, uri kubibona. Reka mbereke uko urubibi rumeze. Urabona kiriya iriya kadasitere, niho urubibi rw'ibibanza byacu biri. Ukazamuka ruguru ugatambika, urabona ko hepfo yanjye, reba neighborhood ukuntu hatuwe, harasa neza cyane. So kuri miliyoni 25 ngwino nguhe ibibanza bibiri, uze nkwereke. So reka nkwereke n'urundi ruhande, nkwereke neighborhood nawe kubaka etaje. Nawe wahashyira etaje cyangwa se ugashyira kadasitere cyangwa se ugashyira konoshi. Ni ahantu heza cyane rero, hafi ya Kabuga, heza hagendeka. So reka nkwereke urundi ruhande. Urabona ko uru ni urubibi, ukazamuka kuri kadasitere hariya, ukazamuka ruguru, ugahita utambika. Reka mbereke urundi ruhande. So urabona ngiye kubereka urundi ruhande. Urabona inyuma yanjye ho bari kubaka etaje. Urabona ngo kuri etaje iri ku muhanda uzamuka hepfo hariya. Reka cameraman abereke hakurya hariya, ngo uri umuhanda ujya za Nyagasambu. Ni kubona ngo iziri imodoka iri ya kaburimbo nini ivi i Kabuga ijya iburasirazuba, Rwamagana, Nyagasambu. Hariya naho bita Ruhanga, ubona ko naho bari kubaka neza. Naho ushaka ikibanza hariya 25, inzu yaho 55, turazihafite, tuzajyayo tuzibereke nazo. So reka dukomeze kuri umuhanda rero, ngende mbereka hano. Ubwo ni urundi ruhande twahinduye. Urabona ko ni ahantu heza cyane, kuri miliyoni 25 ukarangura ibibanza bibiri hano, ubuso bugera muri 750, kuko ikibanza kimwe kirengeje 350. Urumva ko nufata ibibanza bibiri birahita bigira ubuso bugera muri 700. So urumva ko rero ni ahantu heza cyane, ni ahantu washora amafaranga yawe akunguka. Reba etaje bari kubaka, urabona ko birasa neza. So mpamagara uyu munsi rero mpakugeze aha hantu, ubashe kwigurira buno butaka buri ruguru yanjye, ubutaka bwiza cyane, ibibanza muri R1, etaje wagereka rimwe, kadasitere wakubaka. Mpamagara uyu munsi, nimero ziri kuri screen, uze wigurire.